Umva nyumva. Nimba atari ukujyana nawe, nta kindi nshaka, nta kindi. No, ngaho nyumva, haguruka, icara, haguruka, haguruka. Icyo kintu cyonyine nshaka. Papa, ibyo ni ibiki mbona? Papa, ibi ni ibiki? Akoze papa, none aha ngaha wibagiwe mama noneho? Nibyo ngibyo utangiye gukora? Ubu se yaba ari we winjiye byari kugenda gute? Twari Ubu turi none aha ngaha gusuhuzanya. wibagiwe mama kweli? None se mama wawe yanga abantu basuhuzanya, mwana we? Musuhuzanya se ubu gutya ukuntu mwemera gusuhuzanya kuko urabona mama yabikunda? Uyu ni umwana wanjye. Ubundi se ni ibi? Hmm? Ni ibi? Uyu nguyu ni umushyitsi wanjye yari yaje kunsura. Nyine urabona, nyine twari turi kuganira, ariko nibwo yari akinjira, nari ndi kumusuhuza gusa. Papa, ariko ujye utekereza kuri mama. Ariko nta kibazo, numva ngize ikibazo cyane. Nta kibazo. Ninde se? Hmm? Uyu ni umushyitsi yari aje kunsura, sinakubwiye ko ari umushyitsi wanjye? Ni umushyitsi wanjye nyine, urumva nyine, Nyine. Isobanure nyine twumve. Njye reka mbabwire ukuntu byangendekeye. Reba nari ndi kwambuka umuhanda, noneho mu kwambuka umuhanda njya kumva numva ikintu kiraje kirankubita, kinkubita ubu pya. Ukagira Mpita ngwa hirya y'umuhanda. Ni imodoka? Noneho numva, noneho sinzi ukuntu byagenze, noneho mu kubyuka numva abantu bari kuvuga, numva ngo umuntu yapfuye, ngo umuntu yapfuye, ngo umuntu yapfuye. Nanjye mpita nshigukira hejuru, mpita nirukanka. Noneho mu kwirukanka njya kureba umuntu upfuye, numva inyuma ko bati akusa urasa wa muntu wari upfuye ra, urasa wa muntu wari upfuye. Mpita ndababaza, nase mwa bantu mwe, nari mpfuye gute? Nubwo barambwira ati ngo babonye ngo inka ngitiza ingwa hejuru, nanjye biranyobera pe. Ariko inka, izo nka, nanjye naketse ko inka yangu hejuru, mpita nyine ngo igihumure ifite imeneka mu maso, niyo nuko byangendekeye nanjye se. Akose koko hakundi. Sinabivuze ko uzanzana n'umusazi. Mara uri umusazi. Reka, ntabwo ari umusazi, N'akataraza. namwe byababaho. Uri umusazi. Ubu njye ni njyewe. Ariko sha, ubundi ubona utari imbwa? Eh? Ubona utari imbwa? Si ubwo se ubundi abona Eh? kitavuye kufana. Ubona utari imbwa? Amarangi atavuye gufana. Imbwa. None se ubu urabona ifu yayihinduyemo pawuda, iyi ni pawuda. Mawuje uvuze imbwa. Karamfurere nawe ndamuhemukiye rata. Mwana we, cyakoze si baranzunga ngahera. Maze bite se ka gaso turi kugenda bivugisha mu nzira, noneho wasetse? Amani, ntabwo ari ukwivugisha, kandi nta nubwo nyitwa gasore, nsigaye nitwa kabosi. Ahubwo se uranzunga ngahe, Imana? Shabye birakugora, ntushake witwe kamana. Oya nyine, nzunga mani, si Hasi uyo noneho kose. ibyo noneho byibye ka gaso. Mani, ntabwo bikureba wowe, nzunga makeya, ibyo ntabwo bikureba. Ese mani, ko mbona byakoreshejwe, ibi bintu bikuye he? Kandi utangiye ubugambo, kwanza amereza neza, utangiye. Imana none cyangwa urashaka Nyine akira, reba wowe. Nyine Yanze. urashaka amangahe, Imana? Ni umwatanu wonyine. 50 wonyine? Eh. Fasha mani ndebe na kano kabi. Ibase. Ese uyu nguyu? Nawe nguyu nakubwiye. Warenze se? Ajya kutubwira, ajya kumbwira. Uramubona gute? Ikibazo ariko nyine nawe ntiwirangarume, azagufata. Reba nk'ubu ngubu yaba ari we winjiye. Ahubwo wowe ntuzabimubwire, si byo? Papa, subizi koko? Ndakuzi kandi ndakwizeye. Ntabwo ko nawe nyine ujya wicunga. Ntuzantenguhe. Oya, ntabwo nabikora. Umukobwa wawe ndakwezi. Ndaje kandi ngiye mu cyumba rero. Urakoze. Uzi kwitegereza ko, reka buriya, reka nkubwire. Njyewe ndabona Buriya ibyawe. reka nkubwire, uzi kwitegereza. Kagira inkuru. Uzi kwitegereza kabisa. Ni umusazi. Kuko reka nkubwire. Warabimbwiye nanga kumva, warabimbwiye. Reka Dore. nkubwire, reka mbanze nkubwire. Bwira Buriya no buriya reka kagira nkubwire. inkuru. Ncuranga uvuze imbwa. Buriya reka nkwereke, icya mbere cyo Imana irebera imbwa ntihumbya, urumva? Icya kabiri, voka y'imbwa imanuka ihiye. Icya gatatu, abagabo bararya imbwa zikishyura. Naribi naribi. Wamwumvishe? Ubu nta kintu wumvamo. Nta kintu wumvamo, bro. Ariko buriya reka nkwereke rwose, buriya ni uko mutabizi, buriya iyo imbwa zireba abantu nabo ziba zibona abantu nabo ari imbwa. Kuko buriya reka nkwereke, kuko buriya imbwa. Ceceka wumve. Kamubwire ko buriya imbwa, uzi imbwa ukuntu buriya bigenda. Reka nkwereke, nimba abantu bajya basiga imbwa mu rugo bakajya guhahira imbwa, bagatunga imbwa, mbese muri make abantu bakorera imbwa. Umukobwa wanjye ubona Ni sawa nyine, nta kibazo. None se ngo barya ngo bakubwire ngo Kandi njye nari ngukumbuye ni ukuri. iki cyane? Amajoro namaze nasinzira, ariko urayazi. Shawa, ntabwo wasinziraga, ariko nanjye ntabwo nari ntuje. Ariko mbabarira, so wagiye gushaka undi mugore atari uko wanyibagiwe. Ahubwo sinjya kubonana Kashi ukuntu byari bimeze. Inde? Kashi. Mwageze naho mumwita gutya se? Niko yitwa, niryo zina rye. Cyane, ndumva nta afite ibibazo. Nyamara ushatse wahita tutigera. Ntaho twajya. Twagenda kandi twabaho neza. Erega ntabwo mbyanze, ariko nyine ntabwo babikunda. Uceceka aho ngaho, wumva ibintu uvuga, nta soni? Mama, umaye ubusa, mama bwije ukuri. Kumva mu maso. Gira vuba, genda se iyi, haguruka. Utwise imbwa noneho aho bigeze utangiye kudutuka. Oya, ntabwo mbise. Hano ntagenda. Gira vuba, ntabwo ihute, ihute, ibi birakabije mama. Sha nari, sha nari, nari. Gusa ubu koko hora urebe. Ikinyarwanda bavuze si ucyumva? Bana ngaha uri kunuka. Nari mu nyita imbwa, ariko nari ndabizi ko kubana n'abantu bisaba kwigira imbwa. Se ndi imbwa? Uri imbwa nyine. Uri imbwa. Ubwo urumva ubona ari kubigenza gute ko? Njye nari ngukumbuye. Musigaye naho musambanira mu nzu yanjye ye? Dore ki Reka n'inkweto kinga. Reka Jori! Jori! Ikiraya cyawe. Ariko urabona umuntu atarwaye? Genda n'ikiraya cyawe. Jori! Ariko urabona Kirwaye. umuntu ararwaye. Ngwino, ngwino, icara hano mwana we. Icara aha ngaha wowe, icara aha ngaha. Niko. Indaya wowe wanzaniye mu nzu. Ariko iyo wa mugore, urabona umwana atarwaye? Genda, arwaye. Ariko Arwaye ubu uri mu biki? Arwaye, arwaye. Aho kugira ngo umufashe umuntu Arwaye ikira. ararwaye, wabajije uyu Ese nguyu. ubundi yafashwe ate? Wamubajije se? Uwahe? Reka numve. Uyu nguyu. Yo. Murigana. Yo. Murigana, ngasanga aryamye ku mugabo wanjye. Yari arwaye mama. Yari arwaye, akaba aryamye ku mugabo. Ararwaye, ariko uyu nguyu yigana n'uyu nguyu. Bigana, bigana. Ariko igihe umuntu yakubwira ko uyu nguyu yigana n'uno mwana, Sanze ntabwo uba yakuryamyeho. Yamuryamye, yamuryamye, yaryamye, yaryamye. Genda. Njye nkundana n'abana, njyewe nta soni ugira. Yeee. Ngaho ye. Byibura nta nubwo ubasha kureba ko umuntu arwaye wowe. Arwaye, arwaye iki? Yo, umva, tumujyane kwa muganga. Baba we, dore mera gutya, nshakira akantu se tube tumuryamishije, dushaka ukuntu twamuvuza. Mama, waretse ko Baba we. watabaye byibuze. Ubwo ntabwo mva ukuntu ari kuvuga, ari kuvuga gutyo yishimye. Ibyo biramureba. Uyu mugore uzi Ibyo kuba biramureba. Zunge izindi man, mbanze ndebe ko nagura n'ibintu man, narare nawe uba wapfunditse wagira ngo wateyemo isumari man. Oya, ayo ni amazi, ntanayakongeza man, ko ari amazi arimo se. Man, ibi ni ibiki ye baba we? Mana yanjye, noneho grand frère nawe ibintu asigaye akora agaswe. Ebana, noneho grand frère nawe ibintu asigaye akora, uzi yuko asigaye abika twa Shantari man, yazigize imiranzi tagase, arampombeje noneho nawe neza neza. Sha, reka nigendere, sindi bubure uranzunga makeya. Mana we, ariko ntabirenze, reka mpfe kugenda kabisa. Sisi siko hano hepfo ka kabari bazanyemo akabenzi, ubundi reka tukajya kwera akabenzi ko none mbona n'akandi. Ntabwo bakikita Oya, akabenzi. wowe. Bakita akabenzi, ntabyo wari uzi? Ni imisaya myiza. Unabeza. Nawe. Ikizima ni uko bijya mu nda. Aha. We muzonuma. Karame, boss wanjye. Zanira iyo shati yanjye, genda uzane iyo shati neza. Oya, wowe witonze, urabona ko ibifu wabimenye byose. Hariya hari igikoma aricyo wiririra, wumvishe? Twe turagiye, muzanire, banguka. Zana ishati yanjye. Banguka, gira vuba vuba. Ubundi se? Umva, twigendere unyigurire n'ubundi. Iyo niyo mbonye hafi, boss wanjye. Akira aka kantu, ugenda ukambikira. Ako tereka aho, ndaje ndabibereka. Twigendere, twigendere. Komeze, kereka nsanze kashize. Twigendere use tugende unyigurire, nsange, umva, nsange wakinyweye cya gikoma. Cyarekana nacyo. Tutabikora. Aba noneho ni abarezi kabisa, ibisigo iyo bambaye ngo ujyane ngo mu nzu. Hanze neza igikoma mbanze n'inywere wawe. Bambabare. N'iki kintu kigiye kucyumvaho, dore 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 ibintu baba bihaye. Sha nanjye reka njyaho nze ndebe mbivange n'ibiko byasize n'ibintu bye. To, ntagende ntawe bosi bwise nabyo nisukira cyangwa ubundi wabanza kamanze nsome ko si uwahera kuri ibi ngibi n'ubundi yanywa akariyo yacu abanza nkumva kambivana ibyo bintu by'abakire birirwa bambeshyera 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 mubuzonuma mubuzonuma banuma banuma. Nanjye mbo mu bosi ibikoma mbe mbyihoreye. Umva sheri, reka nze mushakire utunini two mu nda. Ndaje dore uyu nawe aho wanyica. Mama aba wicaye hano gato amuzanira amazi. Umva mubyutse we Jori se agiye hehe kandi Jori nsiza anagiye hehe? Umva mubyutse anywa ibinini byo mu nda. Akira mumumpera ibinini. Jori ngwino. Ako uzana abashyitsi barwaye hano wa mwana we. Mana. Papa akunda kurwara, papa akunda kurwara. Akira se mwo uyu sararimo hasha. Igirayo va mu nzira. Va mu nzira. Genda. Ibyo mbona muguhaye. Sha. Zana. Nari nzi ko igiti cyawe cyari kigiye n'ibyo cyawe. Muhereza anywa ibinini. Reka mbe nigiriye hanze mbareka. Muhereze. Mama byo bibaga. Muhereze ikinini. Yakinyweye narishye. Ongera unywe utuzi. Ubundi niyo yayo kambivange n'igikoma noneho nze kumva ngo biragenda gute. Ndabivanga ye ntabwo napfa kubihomba biri aho ngaho. Noneho naza arica umuntu ariko noneho sasa nanjye nkanze nasomaho numve noneho bimeze biti. Nanjye ariko nanjye ndi uwa feke siko mbivanze wa ariko reka mbanze nambaye n'imyenda ya bosi nanjye ubu ngubu noneho nanjye mbe bosi ubu ngubu narusigayemo reka nze nanjye mbanze nambaye akamaro ako ntari kanze mbanze nambaye imyenda ya bosi. Noneho ndarokotse umva byuka. Papa nabikubwiye. Ibintu nari nabikubwiye. Mbega umukwe. Sha, urakoze nzakugurira harya umuti mwana. Rero rwose ubutaha ntabwo nzabikora. Wamubonye umugore nashatse warangiza nawe. Kanahe. Umva reka uyu sheri reka mureke. Basi mujye muhurira ahandi hantu hatari hano. Ariko se ko yaraje kunsura ngo arebe mu rugo. Oya. Ugira ngo twe twabiteguye gutya. Gusa noneho Ariko uyu nguyu uyu ajya arwara n'igicuri. Uyu wajya kubona ukamera na we. Ni nacyo namukundiye. Uyu nguyu None se asanze abirwara cyane ibyo yikoreshejwe ko arabyikoreshejwe nyine ubu yarwara n'igicuri akagwa hano hasi. Uyu ararenze. Nyamara ariko mama Uyu ntabwo umuzi muri filime. Uzi ko nta makuru ahagaze. Ntayo uzi. Uyu nguyu. Ubwo noneho ubutaha Umva. ntabwo Wanyweye ikinini. Urumva mu nda hameze gute? Ndabona noneho akize. Jori. Ndorohewe. Arorohewe mama. Ngamuherekeza atahe. Bye nyina nawe ku ishuri. Mumperekereze Jori. Sha nanjye reka n'umunsi ndaba nabaye bosi sha darda. Aka bosi nawe ni igikurira atari utwenda aba yambaye. Sha mba reka nze nanjye mbanze nzisuke maze hahire rimwe. Sha. Ntabwo byoroshye. Ariko se wa mutipe basubira inyuma nkajya kumureba namubwira tugapanga diru nzima zifatika tukajya twiba ibintu bifatika aho kugira ngo ajye akomeza yibe amabase n'indobo kanze kumureba. Bose yaranagowe anywa imiriro sha. Ntabwo biri buze kuvamo ariko nakubi. Ariko wibuke ibanga ubimumbwirire. Nanjye reka mbe nganira na nyoko. Sawa sawa. Ndebe baba we. Akoze chérie, buriya wabaye ute ko? Ariko ubundi kiriya gikorwa gasanzwe kikwirwa, kikwiryamishijeho, kikikoreshwaho, ni icyahehe? Umugore mwiza rwose. Umugore mwiza Buriya si biki? Sinamugusobanuriye, sinakubwiye. Nasanze kikwikoreshwaho, ntazi ibyo kigira muri guteretana. We, ntabwo twateretanaga, uriya mwana yaje ahita arwarira hano. Arwara se, kurwara se ni ukuryamaho? Yarwaye, yarwara inge wica hajoro agiye mu cyumba. Ntabwo ibyo Sinzi bisobanuro n'ibyo ushaka kubyumva, ntabwo ibyo bisobanuro ushaka kubyumva. None se nkora iki? Kana naguhunga. Ako wa mugore we, kuko nagusobanuriye ako wanze kunyumva. Nkumva iki? Nkumva iki? Ako se mugore mwiza, sinakubwiye ko uriya mukobwa ari inshuti y'umukobwa wacu? Kuki ugira ibibazo umuntu atamenya uko bingana? Ubu urumva wagize umujinya, wazamutse, mbese umujinya wawe wageze mu kiro kuko kubera uriya mwana ubonye. Iyo mbwira ngo ni inshuti y'umwana wanjye, inshuti y'umwana wanjye, nkasanga uri kuyikoreshwaho, uba uyikoreshwaho mu biki? Wandaya we, wambawe y'umugabo, uko kimeze. Ni kwa mugore we, ugeze n'aho utangira kuntuka, ndi imbwa, ndi indaya, kubera umwana waje gusura umukobwa wacu. Nabigusobanuye wanga kubyumva, ugeze n'aho unyita imbwa. Ibindi warabikoze ndabyihanganira, ariko ibi sinabyihanganira, ibi bintu sinabyihanganira. Nibura nintunabibwira n'iwanyu, nanjye ubwanjye ndakwihanira, wambesire w'umugore we, nta soni kwasa gusa. Ariko ubu sinibabarije umugore. Chérie, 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 ndapfukamye, mbabaye, sibyo? Mbabaye chérie, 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 wambabaye chérie.